Yo, is Young Paul, TMB, Chani Pro. Real sound. Nibavuga bo bareke bavuge, nibaruha nzi yuko bazanuma. Nibavuga bo bareke bavuge, nibaruha nzi yuko bazanuma. Hari ibyo numva umve nkomerekeje umutima nk'abantu bata umwanya bacuruza rupanka, bibaza inyungu zabo aho bazikura. Hari abagenda bavuga ngo uriya yanduye sida, ntibigezeho umupimo, bapfa kuvuga gusa batitaye ku ngaruka bashobora gukuramo. Mbona bashobora batunguka gusa, bo bareke bavuge, yeah, bo bareke bavuge. Nibavuga bo bareke bavuge, nibaruha nzi yuko bazanuma. Nibavuga bo bareke bavuge, nibaruha nzi yuko bazanuma. Reba, hari n'abantu babona abantu bikundaniye bakifuza kubabona barimo barebana y'ingwe, yego inzozi zabo zigahinduka impamo. Wamara kubatanya bakabona aho bahera bagutwara umukunzi gusa, bo bima amatwi gusa. Wite kuwukunda wenyine, yeah, wite kuwukunda wenyine. Nibavuga bo bareke bavuge, nibaruha nzi yuko bazanuma. Nibavuga bo bareke bavuge, nibaruha nzi yuko bazanuma. Abo tubima amatwi mukunzi, dukomeze urugamba. Wereka ubusi bwo nyiza ngo urabizi ko ngukunda, ngo ntuzumve ibigambo n'ibihuha bidashira n'abatifuza ko tubana. Ngo erega mu rukundo ntihajya habura abanzi, hari igihe usanga inshuti zawe magara ari bo banzi. Nuko baca umugani uti usiga iki kwirukaho, nusiga iki kwirukamo, njyewe ndi iki kwirukamo. Ngo ubu naba twirukamo, twirinde amagambo, dusigasire urukundo, abandi bareke bavuge. Nibavuga bo bareke bavuge, nibaruha nzi yuko bazanuma. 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 Real sound.